urakaza neza kurikiza online. Ni gute ushaka gukoresha video cyangwa se content z'abandi bantu bashyize kuri YouTube ukabikora mu buryo bwawe cyangwa se ukazikoresha utabonye copyright strike cyangwa se ngo hagire umuntu uguhanira ko wakoresheje izo content. Niba utinya ko ushaka kubona strike igihe wakoresheje video z'abandi bantu, iyi video ntigucike. Ngiye gusobanura etape par etape ibintu byose wakoresha kugira ngo ube successful mu gukoresha content abandi bantu bashyize kuri YouTube. Ubu ni uburyo ushaka kwinjiriza amafaranga bukagufasha gutera imbere mu buryo butandukanye kandi ukinjiza amafaranga ukoresheje content abandi bantu bashyize kuri YouTube. Ubushize nakoze video uburyo ushobora gukoresha content z'abandi bantu bakize kuri YouTube, ariko icyo gihe nasobanuraga uburyo neza ushobora gukoresha uburyo bwitwa Creative Commons. Creative Commons ni uburyo umuntu ashobora gushyira video kuri YouTube yarangiza agatanga uburenganzira ko umuntu uwo ari we wese afite uburenganzira bwo gukoresha iyo video. Ariko uyu munsi noneho ntabwo ngiye kukubwira ubwo buryo, ahubwo ngiye kukubwira uburyo ushobora gukoresha video y'undi muntu ataguhaye uburenganzira YouTube ntiguhane, ndetse ukaba iyo video wayikoresha ukinjiza n'amafaranga. Igihe kimwe na kimwe ushobora kuba waragiye wibaza ukuntu abantu batandukanye bakoresha video z'abandi bantu kuri YouTube batanakora content zabo ziri original, ahubwo bagakoresha andi ma content y'abandi bantu. Ukibaza uti ni gute uyu muntu afite channel ifite abasubscriber benshi, ifite audience nyinshi y'abantu bamureba, ariko akaba adakora video ze ku giti cye? So uburyo rero bakoresha nibwo bita fair use. Fair use ntabwo yigeze ishyirwaho na YouTube, ahubwo ni fair use ni uburyo bufasha aba content creator ushobora gukoresha content z'abandi bantu udasabye uburenganzira nyiri video cyangwa se nyiri igihangano. Icyo gihe ushobora kubukoresha mu buryo butandukanye, gutangaza amakuru, kwigisha cyangwa se igihe uri gukora research. Igihe udafite umwanya rero wo kujya gusaba umuntu uburenganzira bwo gukoresha video ye, icyo gihe ushobora gufata ya video ye ukayikoresha, ari byo bita fair use. Fair use rero ni uburyo buhari bwo gufasha abantu bwo muri Amerika, ariko bivuze ngo nawe ushaka gukoresha ubwo buryo, igihe ubonye copyright ushobora kudefanda witwaje ko wakoresheje fair use. Fair use rero ikora gute? Ni igihe ufata video y'umuntu ukayikoresha ariko ataguhaye uburenganzira, uzayikoresha gute? Fair use bivuze ko ugomba gukoresha nibura 20%. Ushobora gukoresha niba video ifite iminota 5 ukaba wafata umunota umwe ukawukoresha muri video zawe. So aha rero niho abantu benshi bagirira ikibazo cyo gufata video y'abandi yose ukayiterura, ukayitwara, ukajya kuyishyira kuri YouTube channel yawe. Icyo gihe na YouTube ubwayo ni verifiya ID content izabona ko iyo video ihuye na nyiri video nyine wayishyizeho. Niyo nyirayo atakuriportinga, icyo gihe directly uzahita ubona strike. Uzabona strike cyangwa se ubone copyright claim. Icyo gihe nibwo amafaranga ashobora kwinjira muri iyo video ashobora guhita ajya kuri wa mu content creator umwe wakoze ya video. Ariko hano kuri fair use, iha ufite uburenganzira bwo kumva uburyo ikora. Noneho warangiza ugafata niba ari udushusho ushaka gukoresha muri filme, ushaka gukoresha kuri TV show runaka ukunda, ushobora kuyikoresha, ariko ntabwo bivuze ngo ufate video yose uyitware uyijyane iwawe. Abantu benshi rero bagiye bambaza bati ni gute nshobora gufata cyangwa se biragoye kubona video zanditseho Creative Commons cyangwa se video aba creator batanze kugira ngo ubashe kuzikoresha. Ariko mu by'ukuri icyo gihe rero
si ngombwa ahubwo hano hari amahirwe yandi ushaka gukoresha noneho ugafata video ukayikoresha muri content zawe cyangwa se igihe ushaka gukora content kuri YouTube channel yawe noneho ukazikoresha nta kibazo cyane ko hari ama channel menshi atandukanye akoresha content z'abandi film ama TV show bakabikoresha kandi bakaba binjiza amafaranga bafite n'abasabu benshi abo ibyo byose bakabikora badasabye uburenganzira umu content creator. Muri video rero ngiye kugusobanurira abo bantu binjiza gute amafaranga bakoresheje film z'abandi cyangwa se ibindi bintu by'abandi kugira ngo babone bakore content kuri YouTube. Ubu buryo rero nawe ushobora kubukoresha bukaba bwagufasha kwinjiza amafaranga kuri YouTube ukayakoraho mu ntoki kandi utarigeze ukoresha content zawe wateguye cyane ko gukora content hano kuri YouTube ntabwo ari ibintu byoroshye. Ufite kugura sound, ufite kugura camera, ufite kugura ibintu byinshi bitandukanye, umwanya wo gutegura content kugira ngo ubashe kumvisha abantu ku content yawe ifite agaciro. Ubu buryo rero ushaka kubukoresha ugakora content ikakwinjiriza kandi ko nta kindi kintu bigusaba, ikintu bigusaba gusa bigusaba internet no gukora research y'uburyo wakoresha izo video. Hari abantu benshi bafite ikibazo cy'uko adashaka gukora content ngo yicare imbere ya kamera nk'uko ngo nicaye maze ngo agire icyo avuga. So icyo gihe rero ushobora gukoresha content z'abandi bantu noneho isura yawe ntigaragare wenda ukazivugiramo ukoresheje voice over. Ushobora kuba wise wibaza uti none se ko ibi bintu se ko binyuranyije n'amategeko YouTube ishyiraho kugira ngo abantu badakoresha content z'abandi. Yego biranyuranye n'amategeko YouTube ishyiraho ariko ubu nabwo ni uburyo ushobora gukoresha kugira ngo ukoreshe content abandi bantu bashyizeho. Ikibazo gikunda kuboneka ni uko abantu benshi babikora nabi, igihe babikora nabi gute, babikora nabi igihe ufasha ukajya kuri YouTube channel y'umuntu warangiza ugafata video ukazifata uko yakabaye warangiza ukayiterura ukayijyana YouTube channel yawe. Ahangaha nakugira inama yuko ukwiye gufataho agace gatoya ukagakoresha muri video zawe cyangwa se ukagakoresha uhuje ubutumwa bwawe ushaka gutanga muri kuri channel yawe ukabihuza na kaka video wafashe. Ntabwo bivuze ngo fair use bikwemerera gufata video yose y'undi muntu uyifate uyijyane kuri YouTube channel yawe. That's why niyo mpamvu uzabona aba content creator bamwe barekarama bati ngiyewe bampaniye bampaye strike bampaye copyright claim kubera ko nakoresheje video z'abandi. Yego YouTube izayiguha igihe utazabasha gukoresha buno buryo mu buryo ngiye kukubwira. Muri rusange ikintu ukwiye gukora ni ugufata ya video wakoresheje ukayikoramo ikintu gishyashya ukurikije za percentage 20 ukwiye gufata ku buri ka video warangiza ukongeraho 80% byawe noneho icyo gihe ugakoramo ikindi kintu gishya. Icyo gihe umuha nyirigihangano najya kukurega uba ufite uburenganzira se cyangwa kukuvuga ati nakoresheje buno buryo bwa fair use kugira ngo mpindure kino kintu. Ikindi kintu ukwiye kwirinda mu gihe uri gukoresha fair use ugomba kumenya ko iyo video ufashe gukoresha ese yaba ifite ingaruka mu kuyikoresha wabikoresheje mu buryo bwo kumusebya, wabikoresheje mu buryo adashobora gucuruza. Wenda tuvuga urugero ni TV show ushaka gufata akantu gatoya ukagakoresha muri video zawe, niba ugiye kugakoresha mu buryo bwo kumusebya cyangwa se ukayifata yose ku buryo adashobora kongera kugurisha, icyo gihe afite uburenganzira bwo kurega cyangwa se kuguha strike cyangwa se gutuma YouTube isiba iyo video yawe. Ariko igihe wamufashije kumenyekanisha igihangano cye wenda wamuzaniye abandi bantu batari bazi channel ye cyangwa se batari barakabonye video cyangwa se TV show, icyo gihe ukamuzanira abantu, icyo gihe nawe ntabwo ushaka kureportinga. Urumva ko iki gihe ufite uburenganzira bwo kuyikoresha ariko udashobora kugira igihe utazi ko fair use ibaho. Ubundi buryo ushobora gukoresha fair use ni igihe uri kwigisha abantu
niba hari ikintu ushaka kwigisha ariko ukaba ushaka kwifashisha agace gatoya muri filime y'umuntu ukagafata ukakazana ukagashyira muri video zawe icyo gihe nabwo ubwo buryo bwa fair use burakora ushaka ukagafata kuri muri TV show ushaka ukagafata muri filime runaka ushaka ukagafata muri video z'abandi bantu bakoresheje ukakazana ukagashyira kuri YouTube channel yawe none icyo gihe fair use iguha uburenganzira bwo gukoresha iyo video muri ubwo buryo bwo kwigisha ubu buryo rero nkuko nabivuze bwa mbere ntabwo bwashyizweho na YouTube ahubwo ni uburyo bufasha umu content creator gukoresha ibi igihangano cyangwa se video itariye so bivuze ko igihe umu content creator cyangwa nyiri filime cyangwa nyiri TV show abonye video wakoze yarangiza akavuga ati uriya muntu yakoresheje video yanjye ngiye kumuhana icyo gihe nawe ufite uburenganzira se bwo kurekarama ubwira YouTube ukayibwira uti ngewe hano nakoresheje fair use figure that they can claim fair use ariko ntago YouTube yo yakuraho yuko umuntu ashaka kuriportinga niyo waba wakoresheje isegonda rimwe icyo gihe rero kuko YouTube idafite ubushobozi bwo kureba ko wakoresheje fair use haba hari igihe yuko bashobora kureba video zawe barangiza babona koko ari fair use barangiza bakakubabarira hari n'igihe rero nabwo ushobora kurekarama YouTube nabwo izo video ntibabone umwanya wo kuzireba barangiza bakakwihorera icyo gihe rero iyo bigenze gutyo haba hari n'ubundi buryo kuko ushobora kugana urukiko runaka rukagufasha kureba ko koko wakoresheje fair use whatever happened to fair Icyo ni ikintu abantu benshi batajya bakoresha kuri YouTube ariko nabwo ni uburyo ushaka gukoresha umuroya akagufasha kureba koko cyangwa se urukiko rukagufasha kureba ko uburyo wakoresheje ari fair use icyo gihe video yawe ikaba yasubiraho ikongera ikaba monetize cyangwa se n'izo strike zikavaho Make money. Ubu buryo bwa fair use rero maze kukubwira igihe wumva ko ari uburyo bukomeye cyangwa se ari inzira zikomeye ushobora kunyura kugira ngo ukoreshe video y'abandi bantu ukumva bikugoye so hari ubundi buryo nabwo ushobora gukoresha ubwo buryo ni uko approaching umuntu nyiri video ushaka gukoresha ukamubwira uti ngiye gukoresha video yawe icyo gihe ashobora kukwemerera gukoresha iyo video yawe ariko nanone ukoresheje fair use ahubwo ukazategereza ko wenda ashaka kuyibona birashoboka ko adashaka no kubona ako gace yuko wagakoresheje ntazabimenye ariko icyo gihe urumva ko ubuza amahirwe yo gukoresha ubu buryo bwa fair use kandi buhari ikindi kintu ushaka gukoresha nakoze na video yayo ushobora gukoresha ibyo bita stock footage ni ama website atandukanye afite ama footage amafoto music ibintu byinshi ushaka gukoresha noneho ukabikoresha kuri channel zawe ushaka kubikoresha kuri channel yawe ugakoresha nk'ama b-rolls wenda telling a story cyangwa se uvuga ibintu bitandukanye ugakoresha za video wakuye kuri stock footage rero ni ahantu hatandukanye ni ama website atandukanye ushaka gukora mu footage muziki ukabikoresha muri video zawe ari ama website ya stock footage ushaka gukoresha atandukanye atangira izo serivisi ubuntu hari n'andi ushobora kugura ukishyura ukagenda ugakora ama video atandukanye warangiza ukabikoresha kuri YouTube channel yawe icyo gihe nta kibazo ushaka kugira nta copyright cyangwa se ibindi bintu bitandukanye ushaka kukugora cyangwa ngo bikugonge kuri YouTube channel yawe ushaka gukoresha ubwo buryo nakoze video ushaka kwireba hano hejuru cyangwa here cyangwa hano ushobora gukanda ukareba iyo video na mu website abitangira ubuntu ibyo bintu byose nkubwiye kugira ngo ukore video nziza zitazaguteza ibibazo bitandukanye niba koko ushidikanya ko buno buryo budakora ntago nari gufata umwanya wanjye nkore iyi video igihe nzi neza ko bino bintu ndimo ndakubwira bidashoboka niba utabyumva neza ushaka gukora research yawe cyangwa se ukareba amacano menshi atandukanye hari amacano menshi atandukanye ushaka kureba niba cano koko ibiri monetize cyangwa se
yinjiza amafaranga kandi ikoresha buno buryo. Ushobora kureba nk'iyi channel ndimo kukwerekana, channel ifite ama miliyoni y'aba subscribers, ama miliyoni y'ama views, kandi uyu muntu akoresha ama video atandukanye yo ku mpande n'impande y'aba creator batandukanye, ariko nta muntu n'umwe ushaka kumureportinga kubera ko afasha aba creator kumenyekana. Hari umuntu ushaka kumenya umu creator kubera ko uyu mugabo yamuvuzeho. Ibyo bintu byose nawe ushaka kubikoresha. Impamvu ngende mvuga amabanga nk'aya ngaya abantu benshi badashaka kukubwira ni ukubera ko mfite ubushake cyangwa se numva nifuza ko abanyarwanda benshi batandukanye bakora content hano kuri YouTube. Abenshi batinya kubikora kubera ko batazi ko buno buryo bubaho, ahubwo bakumva ko ibi ni ibintu bidashoboka cyangwa se ni ibintu biri aho ngaho. So igihe udafite ubushobozi bwo gukora content mu buryo runaka, hari uburyo bwinshi ushaka gukoresha ukabona amafaranga ya YouTube, ukinjiza amafaranga kuri YouTube. Ushobora gukoresha buno buryo rero bwa Fair Use ugakora YouTube channel iri ku rwego rwo hejuru. Ntangira rero iyi video, hari ubundi buryo navuze ushaka gukoresha filme muri video zawe. So ushobora kujya kuri website zitandukanye ukareba kuri website bita prayphrase.me. Iyi ni website ushobora kujyamo imeze nka YouTube nayo search cyangwa se ni nka search engine. Ushobora kujyamo ukandikamo ikintu ijambo runaka ushaka kubona. Let's just say I know a guy who knows a guy. Ushaka kubona muri filime runaka, noneho yarangiza ikakuzanira amagambo mu mafilime atandukanye, ushobora kudownloadingamo video ushaka ukayikoresha muri kuri YouTube yawe. Icyo gihe nta copyright uzigira ubona, kandi ako gacu urumva gashaka kugufasha kugakoresha kavuye muri filime runaka, wowe ukakandikamo warangiza ukagakoresha muri video zawe. So ubu ni uburyo nabwo ushobora gukoresha film ukazikoresha muri YouTube video zawe wateguye. Ubundi buryo ushaka gukoresha filme muri video zawe, ushobora kwifashisha YouTube ubwayo. YouTube ubwayo iriho amafilme atandukanye, iriho amavideo atandukanye y'amafilme. So ushobora gufata ya video kuko abandi bantu bayikoresheje, niba ari agace ushaka gukoresha ugafata ya video iri kuri YouTube irimo filme ushaka, warangiza ugakata agace ukagakoresha muri video zawe. Hano ndakubwira ko si byiza kugafata atanga umwanya ngo ugende ugakoresha nk'uko undi yagakoresheje. Ushobora gushyiraho ama overlay, ushobora gushyiraho text, ushobora kwandikaho ibintu bitandukanye. Icyo gihe nta muntu n'umwe uzakureportinga kuri YouTube channel yawe cyangwa se ngo agire ikibazo cya strike. Ikintu ugomba kumenya ni ukumenya guhindura ka gace wakatinze muri iyo filime. So ikindi nakubwira ni uko niba iyo filime uyibonye kuri YouTube, bivuze ko hari undi muntu wayikoresheje, hari abantu benshi bayikoresheje. Niba bataragize ikibazo nawe ntabwo uzakigira. Ikintu rero ukwiye kumenya hano ni ugukoresha creativity yawe ugakora ibintu byinshi bitandukanye. Ukwiye gufata kumenya uburyo weditinga, wakweditingisha telefone, wakweditingisha computer, ukamenya guhuza ya mashusho noneho ukayabyazamo ikintu kizima gishobora kukubyarira umusaruro igihe ukoze content. Ntago ndi kukubwira ngo ugende ukoreshe buno buryo gutya, kubera ko buri muntu afite creativity, afite uburyo ashobora gukoresha ibintu bikagira icyo bivamo. Niyo mpamvu njye nkwereka uburyo ushobora gukoresha bwarangiza bukagufasha gukora content mu buryo ubyifuza. Nizere ko nta muntu uzongera kugira ikibazo cyo gukoresha content, kubera ko mbabwiye amabanga yariyo yose ushobora gukoresha kugira ngo ubashe gukora content utagaragaje isura yawe, cyangwa se niba ushaka no kuyigaragaza. Ariko ntago ari byiza ko wicara ngo uvuge video ibintu byose birangiye. Ushobora gufata twa duce ukagenda, dukoresha muri video zawe, wereka abantu ingero uburyo butandukanye, ukabikoresha nka b-rolls. Sinzi ko nabivuga mu kinyarwanda ariko ni turiya duce ugenda wongeraho, wenda niba uri kuvuga kuri filime runaka, urugero Breaking Bad. So uri kwivugaho ariko ukagira umuntu werekana uri muri iyo filime utwo duce. That's how you can use it. Niba rero ukunze iyi video ikaba igufashije cyangwa kumenya amakuru atandukanye, komeza ukande subscribe niba utari wabikora, usharinge iyi video kugira ngo n'abandi bantu bamenye
iyi content nkora hano kuri Kiza Online. Tuzakomeza gukora video nyinshi zifasha abantu nkawe bifuza kubona content ngizi. Urakoze kuba wagejeje kuri uyu munota ukareba video. Icyo nakwifuriza ni gukora content ukoresheje creativity yawe kandi ukoresheje ubundi buryo. Niba hari ikibazo ugize tandukanye kuri iyi video nkoze, andika hasi ni comment cyangwa unyandikire kuri Instagram maze nzasubize ikibazo wagize icyo ari cyo cyose. Ciao.